Mu isi y'uyu munsi, amahirwe yo kwinjiza amafaranga ntakigarukira ku kazi gasanzwe gusa. TMP yateguye uburyo bworoshye kandi bugezweho butuma abanyamuryango bashobora kwinjiza amafaranga binyuze mu nshingano nto za buri munsi, tasks. Izi nshingano zikorerwa online, zishingiye ku gihe ufite n'ubushake bwawe, bityo ukabona amahirwe yo kwinjiza buri munsi, intambwe ku yindi. TMP itanga inshingano zitandukanye: izo kwiga no kwiyungura ubumenyi, izo kwamamaza no gusangiza amakuru, izo gukorana n'ikoranabuhanga, zose zigamije kugufasha gukura no kunguka icyarimwe. Iyo urangije inshingano, ubona ibihembo bigenda bitandukanye bitewe n'uruhare rwawe n'umurava wawe. TMP ishimangira ko umuhate uhembwa, ubudahwema buzanira umuntu amahirwe menshi. Nta gikorwa cyiza kibura igihembo. Si amafaranga gusa, n'ubumenyi n'ubunararibonye n'icyizere cy'ejo hazaza. Ibyiza bya TMP ni uko yubaka umuntu gahoro gahoro, itamusabye ibirenze ubushobozi bwe. Ukorera aho uri hose, igihe wahisemo, kandi ugakora bitewe n'ibyo wakoze. Niba ushaka uburyo bwo kwinjiza buri munsi butajyanye no gutega amahirwe gusa, ahubwo bushingiye ku bikorwa byawe, niba ushaka ko umuhate wawe ubonwa kandi ukabihemberwa, TMP iraguhamagarira gutangira urugendo rwawe uyu munsi. TMP, aho ibikorwa bihinduka amahirwe n'amahirwe akabyara ejo hazaza. Kora, wige, wunguke kandi buri munsi.